mwigize abanyabwenge, mwigize abahanga, ibintu by'Imana mubibamo nabi, mubibamo ko mushatse, ngo babakerereje, ngo batwaye umwanya munini. Ngiye mfite ubushobozi runaka ntiyayobora iteraniro, ubundi mubona uriya muntu yarakwiye ubuyobozi. Ngewe mfite ubushobozi ntuza niwe ubukwiye kwiyoborera amateraniro, ntuza ararondogora, ariko ikintu nkundira ntuza yaranizere guriya muntu, yaranize. Isaha n'isaha umva mwangirwa nyabwenge mwe zisi, kuha gahunda sheri wawe ukicara mu gatuza mukaganira sheri wawe wumva mutatandukana, kuha gahunda akamitsingi ukicara ukakanywa ukumva nikashira mu icupa, kuha umwanya agafilime ukumva nikarangira, kanarangira ugahamagara uti ikindi gice kizaza ryari. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amahoro y'Imana nabane namwe. Tugeze ku cyigisho cya gatatu cy'ubutumwa nahawe. Tugeze ku butumwa bwitwa ngo kuki bamenya isaha isoza amateraniro ariko ntibamenye itangiza amateraniro. Reka tubanze dushimire Imana itwongeje uyu munsi. Mana turagushimye kandi turaguhimbaje, tugushimiye uyu munsi uduhaye, urawutwongeje kugira ngo hatungane byinshi bitari bitunganyije. Ngushimiye ko waturinze twese abari mu Rwanda no mu mahanga, kandi waturindanye n'imiryango yacu nta gikuba cyacitse, wabaye mu ntambara zacu. Ndasenze kugira ngo ubutumwa ubushyigikire kandi ubukurikirane. Ndasenze kugira ngo imitima iri kwakira irusheho guhindurwa n'ubu butumwa, kandi izina ryawe nirikomeze ryamamare, wamamare mu mitima y'abakuzi n'abatarakumenya, wamamare mu Rwanda no mu mahanga kuko uri wo kwamamara. Ndagushimye rero kugiye kunshyigikira kandi ukamfasha kuko niwe muterankunga wanjye mukuru. Icyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Tugiye kureba ubu butumwa bwitwa ngo kuki bamenya isaha isoza amateraniro ariko kuki batajya bamenya isaha itangiza amateraniro. Turifashisha ijambo ry'Imana riri mu Baroma, urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma. Turareba mu gice cyaho cya mbere umurongo waho wa 25. Urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya mbere mu murongo wa 25. Dusome mu izina rya Yesu Kristo ngo kuko baguraniye ukuri kw'ijambo gukurikira ibinyoma, bakaramya ibyaremwe, bakabikorera kubirutisha Imana rurema, ariyo ishimwe iteka ryose. Dusubiremo iri jambo ngo kuko baguraniye ukuri kw'ijambo bakaramya ibyaremwe, bakabikorera kubirutisha Imana rurema, ariyo ishimwe iteka. Reka twongere turisome ubwa gatatu. Kuko baguraniye ukuri kw'Imana gukurikiza ibinyoma, bakaramya ibyaremwe, bakabikorera kubirutisha Imana rurema, ariyo ishimwe iteka ryose, amen. Iri jambo ry'Imana ni impuguro Pawulo yari guha Abaroma. Titre y'iri jambo ivuga ngo ubuhenebere bwatewe no kwimura Imana. Ubuhenebere bwatewe no kwimura Imana. Ngo kuko baguraniye, barabiguranye. Baguranye ukuri kw'Imana, bagurana ukuri kw'ijambo rizima. Ngo hanyuma baramya ibyaremwe, ngo bimura Imana yabaremye kandi ariyo ikwiye gushimwa iteka ryose. Ubutumwa nshaka kubagezaho bwitwa ngo kuki bamenya isaha isoza amateraniro ariko ntibamenye itangiza amateraniro. Ni ikibazo gikomeye kandi ni umubabaro Imana ifite ku bantu bicara mu nsengero badatuje, bakicara mu nsengero bakabona ko byabarambiye, ariko bibabaje Imana cyane. Ubu butumwa Imana ijya kubumpa nabuhawe ndahantu
nagombaga kuzunguruka paruwase y'imidugudu 7 nimba nibuka neza, kuko ubu butumwa nabuhawe muri 2015 mbuhabwa ari mu kwezi kwa 4. Iyo paruwase nindi kuzunguruka nagendaga ntanga ubu butumwa buri cyumweru. Rero rimwe nageze ahantu ndi kubutanga hagombaga kuba amateraniro 2, kandi buri teraniro aho hari umudugudu nari ngezeho ngomba kwigisha ku materaniro 2, kandi iteraniro ryarangira hakaba ifunguro ryera. Hanyuma nkoresha ngira ngo nkoresha iminota bampaye, kuko hari n'irindi jambo rivuga ngo wica gahunda bamucyahe. Ngerageza rero kwihuta kugira ngo nkoreshe iminota nahawe ntabangama, kandi biba byumvikana nk'abantu, ariko bituma rero ubu butumwa nabuvuga neza kubera iminota, kandi butuma ubutumwa nabutanga neza kubera iminota. Mbuvugaho gatoya ubundi ndabusiga kugira ngo muze n'iminota batandakarira. Ndangije iteraniro rya mbere mbivuze nabi ibindi mbisize, Imana iransanga aho nicaye ku ruhimbi, irambwira ngo ntuzongere gutanga ubu butumwa ureba ku isaha, ahubwo ujye ubutanga ureba muri agenda. Ntuzongere kumvugira ubutumwa nabi no kubugabanya no kubusiga ngo kubera iminota n'amasaha bakubariye. Niko kumpa rero ubutumwa buvuga ngo kuki bamenye isaha isoza amateraniro ariko kuki batamenye isaha itangiza amateraniro. Ni ikibazo Imana yari ifite. Imana imbwira ukuntu bitotomba, bakitotombera ukuntu babatindije mu rusengero ngo babakerereje. Imana ivugana nanjye ngo uzabambarize ngo kubera iki isaha isoza amateraniro bayifashe mu mutwe, ngo ariko kuki batamenya itangiza amateraniro. Bene data nshuti z'umusaraba, abakozi b'Imana, ndabwira abantu basenga Imana, nagira ngo mbabwire ngo burya Imana irabareba kandi irabitegereza, kandi nkwibutse ko kujya mu ijuru atari ukujya mu isoko. Kujya mu ijuru ntabwo ari ukujya mu rusengero. Mu ijuru haba kondisiyo zikomeye. Ishyaka Imana irashaka ko uko umenya isaha isoza amateraniro uba ari nako umenya itangiza amateraniro. Ni ikibazo gikomeye. Umuntu aricara akagera mu rusengero saa 4 cyangwa saa 5, kandi gusoza ni saa 6, nirwo rugero ntanzi. Akaza atarebye ya saa 3 nimba baravuze ngo bazasoza saa 6, cyangwa nimba baravuze ngo bazatangira saa 3, akaza acunganwa na saa 6 yo gusoza, ariko ntaba yacungana na saa 3 yo gutangira. Nicyo kibazo gihari. Ukajya mu rusengero saa 3:50, ukagera mu rusengero saa 3:15, cyangwa ukagera mu rusengero saa 5, urumva yuko amasaha yo gutangira wayishe, ariko ukifuza ko pasiteri atari burenze isaha ya saa 6 yo gusoza. Imana rero ifite umubabaro w'ukuntu mu bintu by'Imana mujaragurika, ariko mu bitagira umumaro mukicara mukarambya. Ngo mwimuye iri jambo twasomye hano mu Befeso, iri jambo twasomye hano mu Baroma, muri uru rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, Imana iravuga ubwayo, umukozi w'Imana Pawulo ahumekemo n'umwuka w'Imana, ngo bimuye Imana, ngo barayimura, ngo bimika, ngo batangira gusenga no kwita ku bintu Imana yaremye. Ngo ariko Imana yabiremye bayitera umugongo, ngo kandi ariyo ikwiye gushimwa iteka. Imbwira ukuntu rero iyo babakerereje mu inuba, ngo watashye saa 7 wari gutaha ngo saa 6, ngo watashye ngo bagutahije saa 8 wari gutaha saa 6. Imana imbwira ukuntu mwatinze mu bitagira umumaro, ariko mwanze gutinda mu nzu y'Imana.
Imana irambwira ngo ifite umubabaro w'abantu batesha agaciro iby'Imana, ngo ariko bitagira umumaro mukabitindamo. Ibintu Imana yaremesheje amaboko yayo ikabirema ikabigushyira imbere ngo bigutunge cyangwa bikunezeze cyangwa bigushimishe, warangizeho kugira ngo wubahe uwabiremye, ahubwo kubaha ibyaremwe. Iyo uri mu rugo ntago ugira ishyaka n'imbaraga utereka ngerere mu rusengero igihe. Iyo uri mu rugo ntago ugira umwete n'ishyaka utereka no gukererwa saa 3 zigere nahageze, aho kugira ngo saa 3 zinsange mu rugo ahubwo zinsange mu rusengero. Iryo shyaka ntago ribabamo, ahubwo ishyaka rikubamo ni iryo gucunga saa 6 yo gusoza. Hanyuma ukinubira pasiteri wagukerereje cyangwa uwayoboye gahunda wagukerereje, kandi nawe ntiyinubira uko wakererewe. Kuki winubira bagukerereje? Kuki wowe ubakerereza ntibinube? Ubundi koko nimba ushyira ubwenge ku gihe, kuki winuba ngo bagutindije wowe kubatinza bakihangana? Nukubera iki? Mwigize abanyabwenge, mwigize abahanga, ibintu by'Imana mubibamo nabi, mubibamo ko mushatse, ngo babakerereje, ngo batwaye umwanya munini, hanyuma ariko nawe ugakerererwa, kandi rimwe na rimwe ugakerererwa no mu bidafite umumaro. Byanaba ngombwa ugasiba guterana kubera ibitagira umumaro, cyangwa ugakererezwa n'ibitagira umumaro. Bimwe Imana yavuze ngo mukererejwe n'ibyo yaremwe, ngo aho kugira ngo mutinde ko yabiremwe. Imana irambwira ngo iminsi Imana yaguhaye kwikorera yakubanye mike, ngo ku buryo ugera mu rusengero ukarwinjiramo ufite impagarara ngo bagukerereje. Koko icya 10 cy'umunsi umwe nawo ntugeramo cy'amasaha yo ku cyumweru. Imana yaguhaye kwikorera kuwa mbere no ku manywa na ninjoro. Imana iguha kwikorera kuwa kabiri ku manywa na ninjoro. Imana iguha kwikorera kuwa gatatu ku manywa na ninjoro. Imana iguha kwikorera kuwa kane amanywa nijoro. Imana iguha kwikorera kuwa gatanu ku manywa na ninjoro. Imana iguha kwikorera kuwa gatandatu ku manywa na ninjoro. Hanyuma ya minota yo kuba mu rusengero nduzi ko ari iminota mwatangiye kuyibara mwayicemo kabiri. Ubu noneho iterambere ryaraje, hari ahantu hari amateraniro 3, hari n'ahaba amateraniro 2, hari n'ahaba amateraniro 4. Bivuga ngo nta muntu ukigeza ukirenza wenda amasaha 2 yicaye mu rusengero, ariko na ya masaha 2 koko uyakerererwemo. Amasaha 2 ku cyumweru Imana ikwatse unaniwe gutuza. Reka nemere ko hari abagiterana amasaha menshi kuva saa 3 kugera saa 6. Kuva saa 3 kugera saa 6 birakunaniye kwicara imbere y'Imana utuje ngo wumve ijambo ry'Imana, wumva abaririmbyi, wumva amatangazo, wite kuri gahunda zose zo mu iteraniro, ubujaraguri kwagira ngo intozi zirimo zirakurya. Kuki mutifuza gutuza imbere y'Imana mwayigeze imbere? Imana irambwira ngo amasaha yabahaye yababanye make, ku buryo mwicara mu rusengero ngo babakerereje mukinuba, mugataha iteraniro ridashoje batabasengeye ngo babasabire umugisha, nabwo mugataha mwinuba mwitotomba ngo babatindije ngo babakerereje. Imana imbwira rero ukuntu ngo mubigenzi iyo babakerereje. Imana irambwira ngo iyo babakerereje ngo mwitotombere uwayoboye, ngo mukinuba, kandi burya Imana ibiri kukureba. Bamwe bati ni umuyobozi, ubundi ntuza bamuhera iki kuyobora? Ngiye mfite ubushobozi runaka ntiyayobora iteraniro, ariko ubundi buri abamugize mwarimu babishingiye kuki? Ubundi buri abamugize pasiteri ubundi mubona uriya muntu yarakwiye ubuyobozi? Ngewe mfite ubushobozi ntuza niwe ubukwiye kwiyoborera amateraniro. Ngewe mfite ubushobozi ntuza niwe ubukwiye kuyobora. Ntuza ararondogora, ariko ikintu nkundira ntuza yaranizere guriya muntu, yaranize, azi kujyana ibintu kuri gahunda, azi kubahiriza gahunda isaha n'isaha. Umva mwangirwa nyabwenge mwe zisi, abantu Imana igaya, ubundi ababyica n'ababikiza ubaza ute? Kushobora kugira ubushobozi bwo kuyobora kampani yawe, kuyobora mu rusengero wabibasha? Kushaka kugira ubushobozi bwo koroganiza ibyo mu kazi kawe, ibyo mu nzu y'Imana ushaka kubyoroganiza umwuka wera?
umwuka wera ko ari we wimika abakozi akimura abandi, umwuka wera ko ari we uyobora amateraniro akayacungira umutekano, akamenya ibikwiriye n'ibidakwiriye, akamenya ibipfa n'ibidakira. Ubundi wowe ushaka kuroganiza ibintu by'Imana ute nkande? Cya mbere ntiwerekwa, cya kabiri nturota, nta nijwi wumva, nta n'inzozi wowe ugira, ukaza kuyoboza ibintu by'Imana umubiri ngo umenye ababyica n'ababikiza, ababikora neza n'ababikoze nabi. Ubwo si yo witotomba, ni umwuka uba uguteye kwitotomba. Nta kuntu wayobora amateraniro ngo yagenzure yakontorore, nta yerekwa, nta nzozi, nta jwi kamere. Pawulo yaravuze ngo abo bantu ngo ni inyama gusa, ni amaraso gusa, ngo ni abantu b'umubiri. Imana rero irambwira ngo ifite umubabaro w'ukuntu mwitotomba ngo babatindije. Bamwe bati ni umuyobozi wabiteye, iyo ayoboye ararondogora. Abayobozi nabo ngo ni korari zabiteye, ngo ni korari zabiteye, ngo badutwariye iminota, ngo bateye ikorasi ngo ireshya n'indirimbo. Ibaze koko, ngo bateye ikorasi ireshya n'indirimbo. Abandi ni umwigisha, twamuhaye 50 arayirenza. Imana imbwira ukuntu rero ngo mwitotombera iminota nk'abayirangura. Imbwira ukuntu mwitotombera ngo babatwariye iminota ukagira ngo hariyo mwagiye kugura. Imana irambwira ngo nimbabwire ngo iminota mwirirwa mwitotombera ngo bayitwaye, ngo wayiranguye he? Wayiguza ngaho iminota yawe batwaye? Imana yarambwiye ngo nkubwire ngo iyo minota mwirirwa mubara nk'abayiranguye. Imana yarambwiye ngo ninkubwire ngo wavukanye iminota ingahe. Imana yarambwiye ngo wavukanye amasaha ngahuza. Imana yarambwiye ngo wavukanye iminsi ingahe. Imana yarambwiye ngo wavukanye amezi angahe. Irambwira ngo wavukanye imyaka ingahe. Ko waje imbokoboko urinda ubara iminota, hari iyo waranguye, hari iyo waremye, uzaho ituruka. Imana irambwira ngo ifite umubabaro w'abintu ngo babajyana iminota. Uzi ko hari ahantu babara iminota nk'abayirangura? Uzi ko hari abantu babara iminota nk'abayiguze bari kuyijera nk'amafaranga? Wishaka kumbwira ngo mama Sharene ararondogora ngo buriya niyubahiriza gahunda, ngo gahunda nayo irakenewe? Ikintu mbakundira nuko mwigiza abanyabwenge, mushaka kubara ibintu byo mu rusengero mubijaragurikamo, mudaturije Uwiteka ngo mwumve icyo avuga, mumenye umugambi w'Imana, ngo muyoborwe n'umwuka, ariko iminota mukayita mu bitagira umumaro. Uwakubana uyibara mu rusengero yagira ngo iyo ugeze kuri YouTube urayibara muri bya bindi bitagira umumaro, bimwe by'ubupfu n'ubupfapfa, nimwe byo n'ubugingo bwanyu byarabishe kuko mwimuye Uwiteka. Imana irambwira ngo nimbabwire bantu mubari iminota, mutifuza gutinda mu nzu y'Imana, mutifuza gutuza ngo mwumve ijambo ry'Imana mutuje. Winjira mu rusengero uvuga uti bararangiza ryari, bararangiza ryari, barasoza ryari, bararangiza ryari. Ngaha bafitanye gahunda n'inkumi, ngaha bafite gahunda yo gusohoka, ngaha bafite gahunda yo kujya gucuruza. Izi gahunda zose mufite ku cyumweru muri ariya masaha makeya, kuki utazisubika ngo Imana nikubona ibone ko ariyo mufitanye gahunda? Mubaze kuha gahunda sheri wawe ukicara mugatuza mukaganira, sheri wawe mugatuza mukaganira wumva mutatandukana. Kuha gahunda akamitsingi ukicara ukakanywa ukumva nikashira mu icupa. Kuha umwanya gafilime ukumva nikarangira, kanarangira ugahamagara uti ikindi gice kizaza ryari. Kuha umwanya bitagira umumaro bikwica bikakwangiza. Kuki umwami Imana utamuha umwanya ngo muganirire mu rusengero, muganirire mu ndirimbo, muganirire mu ikorasi, muganirire mu ijambo, muganirire mu muyobozi Imana yashyize kuri gahunda? Kuki Imana utayituriza ngo nayikubone utuje uri kuganira nayo? Imana irambwira ngo umbwirire abacuruzi bafite amabutike yabo n'ibindi bacuruza, ngo mbese iwawe hinjiye umuguzi hakinjira isaha yo gufunga igeze, isaha yageze utahiraho, hanyuma ngo hakaza abaguzi benshi, ngo mbese ngo wabirukana kubera isaha yo gukinga yageze ukababwira ngo sindi bucuruze muzagaruke ejo? Imana yambwiye ngo ninkubaze ngo wabirukana abo baguzi abakiriya?
ntabwo wabirukana, ahubwo bakomeje kwiyongera, na saa 5 wazigera, na saa 4 z'ijoro, na saa 8, na saa 7 ntiwazitinya, na saa 9 z'ijoro wanacuruza bukagukeraho, ntiwatinyuka gukinga iduka kandi abaguzi barimo. Kuki se twebwe tugomba kugira ibihe byiza mu nzu y'Imana, hanyuma tukajya kubara amasaha? Imana yatunejeje, ijambo ryatubereye ryiza, haje umwigisha ufite ibintu bizima biri guhembura abantu. Kuki tutakwicara ngo dukomeze tugotomere, dukomeze turye, wenda na saa 9 zitugerereho, we kucuruza bukagukeraho? Imana ibeze, Imana ibatabare. Imana irambwira ngo kuki mutifuza gutinda mu nzu yayo. Umva ukuntu Uwiteka yambwiye. Yarambwiye ngo ninkubwire ngo ko watinze mu bitagira umumaro, ngo wahakuye iki? Wibuka umwanya watinze mu bakobwa n'abagore uri umusambanyi utarakizwa. Wibuka uriya mwanya aho wemera gukabeshya umugore wawe kugiye muri misiyo kandi ugiye kubonana n'indaya muri hoteli, ugatindana nawe muri hoteli, kandi ugatindana nawe agukura ibyinyo, akagucucura akakumaraho amafaranga, ariko mugatindana. Neje yaguhamagara mugatindana akongera akagukura ibyinyo, neje bundi yaguhamagara mugatindana akongera akagukura andi. Aragenda aragukura n'ibijigo byose arabimara, kugeza ubwo ubi Kigali nta nzu hagira kubera gutinda mu bitagira umumaro byagukokoye. Ubu uri umugabo ufite imodoka, ubu uri umugabo ufite imodoka, ubu uri umugabo ufite inyubako ijyanye n'igihe, ubu uri umugabo abana bawe biga mu kigo cyiza kandi kizima, ariko kubera gutinda mu bitagira umumaro ibyo byose wabuze ubuzima bwiza, wicuza iminsi yawe yarahise. Kuba tinze mu bitagira umumaro ukemera ukabitindamo, kuki utifuza gutindana n'Imana? Niko wa mukobwa we, ibyo watinzemo ni bike? Burase ko watinze mu bitagira umumaro wungutse iki? Ukuntu mutindana na basheri, uratindana na sheri uzaguhemukira, utindana na sheri uguca inyuma. Naho ngo nakongo yarakubwiye ngo azakugurira ukwezi, ngo azakugutuza mu zuba. Ibaza ibinirwa kubeshya ko yakubeshye se ngo azagutuza mu zuba, ngo adugutuze mu kwezi. Ndakubwiza ukuri, hari n'ikibanza yigeze akugurira, ntago yagutaye se oya, ntago yaguciye inyuma akanakwereka umujyi akaguta burundu, hanyuma se hari icyo wabonye? Ariko gutindana n'Imana yakuraruje usakuri uri umunyabyaha wanduye, gutindana n'Imana birakunaniye. Ko watindanye n'abakubeshya se, watindanye n'abakubeshya, watindanye n'abagushuka, utindana n'abakuriye umutima batagize icyo bakumarira, abakubwiye ngo bazagutwara, ugiye kubona ubona bikoreye ubukwe batwara abandi, ariko waratindanye nabo. Hanyuma gutindana n'Imana y'ukuri, gutindana n'Imana itanga ubuzima n'imibereho, gutindana n'Imana yagutoye ititaye uko wasaga, birakunaniye. Ngo wifite gahunda ugasohoka wirukanka ngo korari riririmba indirimbo mbimwe, uhite wirukanka ngo ndaririmba ariko ijambo sindyumva, uhite wirukanka. Imana ibeze, Imana ibatungane. Imana imbwira ukuntu mu rusengero mwicara mudatuje, ariko ukuntu utinda muri filime uri kureba agasobanuye. Umutima wawe ukaba muri filime, ukayireba filime ukageza saa 8 z'ijoro utararya muri kureba filime. Ariko wagera mu rusengero ijambo ry'Imana ryageze, uramwigisha yatinze, umwigisha aratinze, ariko agafilime uri kureba ntigatinda. Imana ngo ibintu yiremeye, ibintu yaremye Imana, ibintu yaremye ngo nibyo murimo murasenga, nibyo mwahaye umwanya, ngo ariko wabiremye mwamutesheje agaciro. Iyo uri kwirebera filime, ukirebera filime z'amoko yose, no kuba batarasohora kandi ukumva birakubabaje, ariko wagera mu nzu y'Imana korari yaririmba, ikaririmba udahari, indi ya mbere ikaririmba umutima udahari, barasoza ryari ngo ngende, iya kabiri ikaririmba udahari, barasoza ryari ngo nisohokere. Ariko waba uri gucatinga, uri kuri wasutwa, ndavuga WhatsApp, uri gucatinga,
amasaha n'iminota, ugacatinga ku buryo banakurenza icyapa wibagiwe aho uri buviramo kubera gucatinga. ugatuza kuri telefone ku buryo ushobora no kugwa muri ruhurura umutima uri mu gucatinga, ku buryo ushobora no gushiririza imya utetse uri gucatinga. Ariko waba uri mu nzu y'Imana ukumva bagutindije. Imana irambwira ngo ko mutinze mu bitagira umumaro. Ibintu mutinzeho, iyo uri kureba zira filime z'ubusambanyi mukagenda munazihererekanya, umuntu uti nakuboneye akantu k'ubwenge, yakohereza akakohereza bambaye ubusa, ukareba ntukure y'amaso, ariko ukaba wareba filime irimo iby'Imana, ukaba wareba indirimbo z'Imana, kandi ngo uri umurokore urasenga. Wajye no gufatisha, ntiwafatishamo korari runaka, ndakurahiye ni ukujya kwikurebera za ndirimbo z'ababingwa n'abakoboye. Kandi uri umukirisitu. Imana irambwira ngo mutinze ku bintu Imana yaremye, ariko uwabiremye ntabwo mumutinzeho ngo mwamutesheje agaciro. Imana ifite umubabaro w'abantu baba mu rusengero badatuje, bashaka gusohoka, bahadutindije, ukumva baririmba vuba, ijambo nirigire vuba, nibigire vuba, bavuga bati duhaguruke, umunezero ukaburaje, ariko waba winjiye mu rusengero ugatangira kumva batinze. Imana irambwira ngo irababaye. Imana yarambwiye ngo mwatinze mu bitagira umumaro, wakubwira yo watanze mu bapfumu bakubwira ko uzakira ariko ntukire. Ayo watinze mu bapfumu bagushakira intsinzi y'urugo ariko rukanga rugasenyuka. Ayo watanze mu bapfumu bagushakira intsinzi yo gucuruza ariko waranze urahomba. Ayo watanze mu bapfumu bakubwira ko uzabyara kandi ntibigeze baguha umwana. Umwanya watanzeyo, umwanya watanzeyo, umwanya wabatanzemo, umwanya wamuhaye n'icyubahiro wamuhaga. Umunsi umwe nagiye kwigisha ahantu, ubundi iyo ndi gutanga ubutumwa, nuko nyine n'itegeko nahawe, ntabwo njya ndeba iminota, n'abantumira barabizi ko ngomba kubutanga nk'uko Imana yabumpaye kandi bugasoza. Rimwe njya ahantu rero hari amateraniro abiri, hanyuma ubutumwa ndabutanga, biba ngombwa ko iteraniro rya mbere rikerererwa, bamwe baguma hanze kugira ngo binjire, nyine baratinda, batangira kwandikira pasiteri ngo mwadutindije, mwaduhejeje hanze. Ariko umva ukuntu mwigize ingirwa nyabwenge z'isi. Iyo utinyuka kuvuga ngo baguhejeje hanze, bagutindije, iyo ugiye mu kagari ubabonera amasaha ushaka? Oya, subiza. Iyo ugiye mu kagari ntago wicara ugatonda umurongo, hanyuma se winjira ukambije impanga ubwira gitifu cyangwa mudugudu ngo yagukerereje, ngo watinze hanze, ntago ucece kukihangana. Njye hari ahantu nzi nagiye kwaka serivisi y'ikintu runaka, nagiyeyo saa 4 mpava saa 8. Sinicaye nkatuza se, ariko ubundi mwatuje ngo ibintu by'Imana ngo ni ibintu muzajya mwinjira ngo mugafata mugatwara. Barakubeshye, iby'Imana biribwa n'abarambije, abarambiwe baciyeho. Uzarambirwe ntabyo uzabona, uzajye wicara uhubagurika, nuko uzaguma kugeza upfuye. Ariko ni wicara ugaturiza Uwiteka, ukumva icyo Uwiteka akubwiye, ukamuha umutima wawe, ukamuha umwanya, ukamuha ibitekerezo n'ubwenge, nawe azabiguha. Rwose mwadutindije, mwakabije. Hanyuma se reka nkubaze, iyo ujya kubona provisoire byagenze gute? Mbabarira umbwire. Ujya kubona provisoire ni wahagaze ibinya bigashira? Sinjya mbabona hariya muri stade mwahagaze mwatagangaye, hari intebe bahabaterera. Sinabanyamuhagarara, nta n'intebe njya mbabona mbanyuramo. Bahagaze kandi bahagarara n'umutima mwiza. Ntago ndabona ufata telefone ngo ariko koko ngo ko mwadutindije, ngo yemwe ngo byagenze gutereka da. Urahagarara kubera icyo ushaka kugeraho. Nimba ari provisoire urayibura ukongera ugakorera indi, wayibura ukongera ugashaka indi. Ntago ndabona winubye, uricara ukarambye. Hanyuma se ujya kubona perime byagenze gute? Watanze angana iki?
hanyuma se warayatanze ubwa mbere urayibona urayitahana, ntiwayibuze se ukongera ugakora, uyibuze bwa kabiri ntiwongeye ugakora, uyibura ubwa gatatu ntiwongeye ugakora, wigeze winuba se? Ntago wicaye ibinya bigashira ubundi ugashaka inoti ugashaka perime kugeza uyibonye. Hanyuma ngo ijambo rihembura rero ngo ni winjira uhita uribone, baragushutse baranakubeshye. Hanyuma se ujya kubona inkwano ntago washishikaye, ujya kubona amajyambere wasenze angana iki, ujya kubona umugabo ayo wasenze ntuyazi, ujya kubona umugore ntago wasenze menshi. Hanyuma ngo mu rusengero nibakugirire vuba ariko ndi wagiye wihangana. Ubu umuntu wicaye muri gereza ari kuvuga ngo nibamfungure vuba. Ndakubaza nuwo batarabanera ibimenyetso ntago yicaye ntarambije mageragere, ntago arambije Kimironko, ntago arambije Muhanga. Mwatuje ariko ko hari aho uzajya ntutera imigeri.